Narababwiye nti rubangukana bigwinda hagati gaturi ku muriro ka karutica umugambi yemeje guhiga nkesa ndigikano cyifeze bene rubangukana bigwe mwongeye kwirwa n'Imana y'u Rwanda, ariko gasani ka mugasa nabakomeza amasunzu mukomeze kurambira kubona ibyiza kandi mwokagira Imana mwe u Rwanda ntirukabura beza nk'aba ngaba. Niko ye mwiriwe neza, ariko narababwiye ngo iwanjye abashyitsi turabahorana. Uyu nguyu mubona nawe ntabwo nahoze mbereka umwe muri ambiance groupe irimo kubica bigacika. Abatanazi bamaze kuryama, inzora bamaze kuryama, ubu ngo mbazaniye ambiance. Narababwiye ngo kwa rubangukana bigwi sinzabisubiramo, dufite bande, dufite sonorisation, dufite abakameramani, ariko icyo si cyo kinzanye kubabwira, ahubwo reka mbere kumwe muri bo maze simbi kandi siniya mwiza. Reka ngukeze kwa MC Rubangukana bigwi dutaramireho gakeya, ubanze utwumvishemo ibihozo. Bambwiye ko ufite umuhogo uhotoye ngo urataramara gatana ritigeze amakaraza, ndagira ngo twizere kagira Imana. Murakoze cyane. Nkareba terwa mari wowe inaramubonye ikimera akebutsa ndetse icyo kibi cyamurimbuye ikikamura agiza mu gituza kikamutera mu mukondo induhumbe ngo ubindemye mwikombe ikibatsi cy'imama mu gihumbi n'igicu nituze n'igicaniro cy'urukundo iyarugukwi izahoruka kota inuhuna kagukemubeku rehuka rwitegereza rugatwika ukumurimbo ugashyura uruhimbi ukumurimbo ugashyura uruhimbi ijoro rikimukukimura hatuwangira antura n'ibihinda ntakamumwanya wo inamwe erawugihumura umunsi ukira intaramubo honyamuntu murimbo ngandabusata hangira karirimbo insahanzari ihogoza natuza nkomeza kumumuhobatu unzuko nakara ngamiye ibyo byiza uma wese insanzari ijuru ry'umwezi nanjye mbimbira uwo mwato ndiko kumwe itumwahanga kurutwa nsubiye mwitamarebera nsubiye mwitamarebera kahanatemba wa maribori inumuta ako urudanisha n'ubuteje maburukundo inuruke nyerero rw'inkindi ingundi nyesha zizukwira inuruhi imiro rw'abanga nihu tutiye wagashuhu ngutazi nka zirera amakombe inubuka utazi nganzirera amakombe ntumukandireho ntumukandireho utamwica. Bene rubangukana bigwe iyi nganzo ntago yengetse ntimukabure gakondo k'Abanyarwanda. Ariko simbi kandi siniya mwiza ntarakomeza. Ambiance groupe nabakunze cyane nabataramye beza ni incungu z'umuco baje kudutamira koko byanyabyo. Reka mbanze mbabwire yuko ambiance groupe niba mukeneye kumenya ibihangano byabo mukeneye kubibona mbere yuko dukomeza ikiganiro, reba hano muri comment namaze gupiningamo YouTube yabo, ubanze ugende unabashyigikire, ukore like, ukore subscribe ndetse na comment. Ariko nanone kandi ngira ngo mwamaze kubona yuko hariho na nimero zabo kugira ngo mujye mubahamagara babataramire mu bitaramo. Nyabuneka mu bisope baratarama bakizihirwa, mu bukwe baratarama bakizihirwa, ibirori byose anniversaire n'ahandi hose mushaka mubahamagare maze babizihire babataramire. Ndagira ngo dusoza, ariko mbere yuko tuza gukomeza ntabwo nigeze nkubwira ngo wivuge, harya ubundi witwa nde? Amazina ni Inshuti Sara. Ariko n'ubundi groupe ni Ambiance. Oya, sinagenda. Murakagira Imana. Ngaho dushyirireho dusoza. N'inyange muhorakeye uhuwana twanganaga nkuhura mukije nera hejuru nkogeza nturi ibihinyami ibwagendo ikizihi izabura.